Ndongenda usuje kandi mbaye ikazi uyu munsi wa none reka nkubwire ko ngiye kukubwira ku bijyanye n'ubuzima ariko nkubwire ko hari impamvu kurira ari ingenzi mu buzima bwawe. Abantu benshi bakunda kwibaza ese kurira bifite icyo bimariye umuntu muri rusange, abandi bakavuga yuko bibara agahinda ndetse bigira ingaruka ku mubiri w'umuntu, ariko si byo kuko kurira ari byiza ku muntu. Ndetse mu kiganiro guteguriye ngiye kubigarukaho maze musobanure nakubwire impamvu kurira ari ingenzi ku buzima. Nubwo mu muco nyarwanda ngo nta mugabo urira ndetse bakanavuga ko amarira y'umugabo atemba ajya mu nda, nyamara burya kurira bifite umumaro ku buzima. Nko mu Buyapani aho hasigaye hagezweho crying clubs, aho abantu bahurira bakarira, ibifashwamo no kuba bareba amashusho ateye agahinda. Gusa uko umuntu arira kose siko bifitiye akamaro ku buzima, kuko kurizwa no gukata igitunguru cyangwa kurizwa no gutokorwa si kimwe no kubikora ubabaye. Akamaro ko kurira ku buzima bwacu ni akahe? Niko tugiye kureba aka kanya. Reka nkubwire ko wamaze kugera ku isoko y'amakuru yizewe, hanyuma ngaho ukora subscribe kugira ngo ugende usobanukirwa n'ibindi bitandukanye. Kurira biruhura mu mutwe. Akenshi iyo ufite intimba cyangwa ikiniga wumva umutwe uremereye, iyo rero ubashije kubikora burya uba uri kugabanya kuremererwa. Icya kabiri, kurira bisukura amaso. Ubushakashatsi bwerekanye ko 95% bya mikorobe ziterwa n'uburwayi bw'amaraso zicwa no kuri, maze amarira akangiriza izo mikorobe. Uretse izo kandi, amarira afasha gukesha amaso ndetse agahehera neza, abakureba bakabona amaso yawe arabagirana. Icya gatatu, kurindwanya indwara. Iyo turize amarira atuma umusemburo uzwi nka adrenocortic ugabanuka. Uyu musemburo rero bizwi ko ari mwinshi byongera ibyago byo kurwara umutima no guhorana ubwigunge, binatera umubyibuho udasanzwe. Iyo turize umubiri wacu ukora endorphins zihagije. Endorphins zizwiho kugabanya uburibwe mu mubiri, hanyuma kubera warize yamarira kugenda asohoka bikaba byatera rero kugabanya uburibwe ndetse wa musemburo nabwo haruguru ukiyongera. Icya gatanu, kurira byongera imibanire. Nubu n'umuntu arira ku bwawe byabitewe n'uko asaba imbabazi cyangwa agize agahinda ku bwawe wagize ibyago cyangwa waramuhemukiye. Uwo muntu abagukunda pe, abagukunda nta kabuza, kuko icyo ni ikimenyetso nyamukuru kigaragaza yuko yaba yisubiyeho cyangwa abajwe no kuba atagufite. Kurira bituma kandi ubasha guhangana n'ibiguhangayikishije. Burya iyo ugize agahinda, iyo wibutse ibibabaje byakubayeho, jya urira kuko bituma udaheranwa nabyo. Nyamara nubwo bifite umubiri w'akamaro kenshi, kurira byerekana ko ufite ikibazo wananiwe kwakira, bityo byaba byiza wegereye abaganga bakagufasha. Ntitwakirengagiza kandi ko hari n'abarira bagira ngo bagaragaze ko barengana, bicuza cyangwa se bari kurira nyamara ari ukuri kuyingona. Ibyo rero nabwo ntacyo wowe wabipimisha, ariko nabwo bimarira nyirabyo wabikoze bikamufasha kugera ku ntego yihaye runaka. Reka ngushimire cyane ukeneye kutubaza ndetse ukakenera ibindi twakuganirizaho ku buzima bwawe, uratwandikira unyuze muri comment, utange igitekerezo maze natwe tuzagusubiza. Njye wateguye kino kiganiro nkakikugezaho nitwa MC Robert. Imana ikomeze igumane namwe.